Rosa tiene algo que objetar. Pepe nawe Rose bafite ikibazo, tubwire. Que la clave que le ha pasado Falcó a Ingrid es verdadera. Iriya mibare turamenya gute ko ari iri bufungure safe? Echar un polvo con ella. Wabona ari nimero yahimbye mu mutwe we kuko yari akeneye uriya mukobwa akapfa kutubwira. Me mintió. Njye ntabwo nkeka ko yambeshye. Pero, ¿y si sí te mintió? Ntabwo wahita ubyemeza ko iriya Hemos password dicho a Osvaldo si yaguhaye ariyo. el caballo, que era de la hija. Exactamente. Y no estaríamos aquí sin dormir y acojonados, ¿eh?, a punto de darle a ese tío una clave que no sabemos si abre la caja fuerte. Sinumva ko ziriya password zibaye zidakoze byaba ari sawa. La clave que tenemos no abre la caja fuerte. Nibidakundira password nifungure safe, turajya kuri plan B. Aldo Ciro. Plan B ni iyihe? Plan B ni iyihe? Barabaza Zero. ¿De verdad te presentaste a las 8 de la mañana en mi Plan B, turaza kuba ati sinakwizera ko fuerte y vender el wakigoryiye nagushutse ujye gushaka pasiporo, Yo pensé que me conocías, Osvaldo. ujye kugurisha ifarasi y'umwana wanjye. malo? Es que ya no sé si estoy tranquilo. Biramera nk'aho mbega yari yabeshye password abishaka kugira ngo arebe ko Suwaredo yajya kugurisha ifarasi. Que se meta sus acciones. Acciones en el culo. Ibyo uyovuga nibyo bihita bigenda muri AI, AI ikabihindura nk'aho Colgaré. iri kuvugwa n'umukire. Osvaldo con la palabrita en la boca. Suwaredo turahita tumukupa ataranavuga. Nadie me va a preguntar qué va a pasar si la clave es verdadera. Nta muntu ukeneye kumenya nimba batubwiye ukuri. Pasar, si la clave es verdadera. Niba rero yavuze ukuri, biragenda ute? Que habremos logrado el triunfo más grande de nuestro. Biraza kuba aricyo kintu gihambaye tugezeho Oswaldo namara kutwizera. ¿Alguien que darle la clave de tus secretos? Si Osvaldo abre esa caja fuerte, no va a dudar de nada. Oswaldo nafungura safe bigakunda, arakora icyo Guillermo cyose amutegetse. Guillermo kandi ni abangaba. El desfalco más grande de la historia. Turaza kwiba amafaranga ahambaye yigeze yibwa ku isi. Y a medida que vayamos por Turahera kuri buri mukire, clones virtuales, tugende tumanuka ku bakire bose dufite, tugenda tubiba dukoresheje clone zabo cyangwa se bakoresheje 400, amavidewo agaragaza ko aribo bari kuvuga ataribo bari kuvuga. Ati turaza ko amafaranga ari hejuru ya miliyoni 600 z'amayero baraziba Guillermo. Morfina, anda. Uyu yaje asaba imiti ituma atababara, kumbe hano hari uri mu gahinda shawe. Mimi, Mimi, Mimi. has hecho lo Ni que Mimi. tienes que hacer. Tómate Wakoze icyo wagombaga gukora. una emancipación necesaria. Bibare nk'aho wibohoye kuba watandukanye n'umugabo nk'uriya. Estoy mucho más aliviada, la verdad. Nanjye nageze hano rwose mu buvumo ni nica ku mugabo wanjye turatandukana, mera nk'aho mbohotse. Con la diferencia de que vos nunca has querido a tu marido. Jyaho ntandukaniye nawe, wowe watandukanye n'umugabo wawe ariko ntiwigeze unamukunda na rimwe, nawe njye umugabo wanjye naramukundaga, biratandukanye rero. Estoy sola. Nkeneye agahe kanjye ndi jyenyine. Ibi biratandukanye, umuntu usenya atarigeze ukunda umugabo we n'umuntu utandukanye n'umugabo yamukundaga. Debería acompañarla, mamá. Es capaz de venirse abajo y echarse en brazos de Guillermo de nuevo. Tómatelo. Uriya mugore ashobora gusubira no kureba Guillermo bumuretse ariko. A ver,